Kuri wa gatanu tariki enye z'ukwezi kwa 11 umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Excellency Perezida Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yitabiriye umuhango w'abasirikare bari basoje amasomo yabo ubwo bari bagiye guhabwa ipeti rya Suriyotena bakinjira mu gisirikare cy'u Rwanda. Ku basore n'inkumi basaga 568 basoje amasomo muri iri shuri riherereye mu karere ka Bugesera. Umuhungu wa Perezida Kagame Ian Kagame ari mu basore n'inkumi barahiriye kwinjira mu ngabo z'u Rwanda RDF. No muhango wasozaga aya masomo n'imyitozo bya gisirikare yabwiye ko abasoje amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako kubumenyi batahanye arwo kurinda igihugu n'amajyambere y'abagituye atarwo gushoza intambara. N'ubutumwa yatanze ubwo yaramaze gutanga ipeti rya Suriyotena. Perezida Kagame yavuze ko amezi 12 y'amasomo n'imyitozo bikomeye basoje bitwaye neza ku buryo bavanyemo ubumenyi n'ubushobozi butandukanye bijyanye n'intambara n'imyifatire myiza. Ati hanyuma icyo mwashakaga mukaba mukigezeho turabashimira cyane. Sishidikanya ko ubu mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo mwuzuze inshingano zanyu zo kurinda umutekano w'igihugu n'amajyambere y'abagituye. Yakomeje agira ati ingabo z'u Rwanda n'abandi bose bashinzwe umutekano w'igihugu cyacu icyo bivuze kujya muri uyu mwuga no kurinda abanyarwanda igihugu n'abagituye ndetse n'amajyambere tugana mu kubaka. Umukuru w'igihugu yavuze ko kujya mu mwuga wa gisirikare ari ukurinda abanyarwanda igihugu n'abagituye bose. Ni mu gihe kandi abanyekongo batagira ingano ikivunge cyishi cyane batuye mu mujyi wa Goma uhuza imbibi n'u Rwanda kuwa kabiri tariki ya mbere z'uku kwezi babyukiye mu mihanda mu myigaragambyo bamagana u Rwanda ndetse bafite n'ibyapa binini biriho ifoto y'umukuru w'igihugu Paul Kagame bayanditseho amagambo ateye ubwoba n'inyuguti ya ala IP ngo aruhukire mu mahoro. Ari nuko baririmba indirimbo zuzuyemo urwango rwishi bamwe bakagerageza bashaka kwinjira ku mupaka utandukanya ibi bihugu byombi banyuze kuri Petit Barrière. Abashinzwe kurinda uyu mupaka ku ruhande rwa Congo babera ibamba abaturage babo bababuza kwinjira ari nako barasa mu kirere kugira ngo bahoshe icyo gihiriri babatatanya. Ibyo bakabikora igisirikare cy'u Rwanda kiri maso bucece muri ako gace kiryamiye amajanja akibareba. Ibyo byatumye umukuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi aca amarenga ko igihe kigeze ngo ateze intambara ku Rwanda nyuma yo kwerura ko uburyo bwa diplomasi butagishobora gutanga umutekano mu burasirazuba bw'igihugu cye. Ni amagambo akomeye yavuze ku mugoroba kuri uyu wa kane tariki 6 Ugushyingo 2022 mu gihe ingabo za Congo FARDC zikomeje guhangana n'umutekano twe wa M23. Muri iri jambo ryanatambutse kuri televiziyo y'iki gihugu RTNC, Felix Tshisekedi aba ahamagara inzego zose mu gihugu zaba abanyepolitike, abaturage n'inzego z'umutekano guhagurukira rimwe bakarwanira ubusugire bw'igihugu kubera ko umutwe wa M23 utoroheye ingabo za leta. Ni umutwe Tshisekedi avuga ko urimo gufashwa n'u Rwanda mu basirikare n'ibikoresho umaze igihe ufasha umujyi wa Bunagana wo ku mupaka wa Uganda ari nako ubu umaze kwigarura Rutshuru ndetse ubu hari n'ubwoba yuko ushobora gufata umujyi wa Goma. Yavuze ko atari bishya ko imitwe yitwaje intwaro yo mu gihugu nituruka mu mahanga iteza umutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu igamije gucukura amabuye y'agaciro, nyamara ngo igihugu cye cyaragerageje gutsura umubano n'ibihugu 9 baturanye harimo no kuzamura ubufatanye bw'u Rwanda na Uganda, ariko bagatungurwa no kongera kubona kubyuka ku mutwe wa M23 wari waratsinzwe muri 2013. Perezida Tshisekedi yakomeje agira ati binyuze mu birego by'ibinyoma ko FARDC ifasha FDLR u Rwanda rugamije kwigarura amabuye y'agaciro yacu rwiyemeje guhungabanya umutekano w'uburasirazuba bw'igihugu kugira ngo habe abantu buri wese akore icyo yishakiye mu nyungu zarwo. Ibyo abivuga yirengagije ko M23 igizwe n'abanyekongo ndetse no mu bihe bitandukanye yasinye amasezerano na leta yagombaga gufasha mu kugarura amahoro mu burasirazuba bw'igihugu, ahubwo uyu mutwe ugashinja leta ya Kongo kutayaha agaciro. Mu guca amarenga kw'intambara yeruye ariyo itahiwe, Tshisekedi yavuze ko mu gukemura ibibazo Kongo irimo yari ifite amahitamo abiri ariyo diplomasi cyangwa intambara. Amakuru yacu turayakomereza kuri iyi nkuru waho abagizi bana bibirwaje imihoro bateze abaturage babiri bo mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango barabatima bagamije kubambura ibyo bari bafite. Byabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu tariki 2 Ugushyingo 2022 mu mujyi wa Ruhango. N'ubundi mu bo batemye harimo utanga serivisi z'itumanaho na mobile money ndetse n'undi muturage umwe. Ibi bibaye nyuma y'uko muri Kanama 2022
bombi abagizi banabi bateye mu nzira umupolisi witwa Mukeshimana Claudine wo mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango baramutema arakomereka cyane banamwambura ibyo yarafite byose. Icyo gihe umugabo bari bari kumwe we bamuhiritse munsi y'umukingo. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valesi yabwiye igihe dukesha iyi nkuru ko abaturage batemwe ari babiri ariko inzego z'umutekano zahise zibatabara bajyanwa kwa muganga. Yakomeje avuga ko hari abakekwa bafashwe hakaba hagikorwa iperereza. Mu gihugu cya Uganda umugabo wabigize umwuga mu kwicuruza yarigize nk'umugore akajya aryamana n'abandi bagabo akaba yari yarihangiye umurimo. Uyu mwuga akaba yari umazemo igihe kinini na mugabo uramuvumbura ko ari umugabo ngo kuko mwarabanzaga mu kadiringa ari nako muciririkanye ibiciro hanyuma ngo mwajya mu gikorwa nyirizina hariya hepfo agatangira akakuguyaguye ari nako agushimashima mu mutwe gahoro gahora akubwira ko ari uwawe wese uwo munsi. Nawe nk'umukira koko ugatuza ukumva yuko mugifite umwanya uhagije gahoro gahoro ngo niko uta ubwenge ugashiduka wisanze wenyine. Abagabo yakoze ibyo ngo ni benshi gusa nabo bamuhige hasi hejuru baramubura. Ifatwa rye ryo gutabwa muri yombi n'umumotari wamuguze ubundi amushyira kuri moto aramucyura agiye kwivuna umwanzi ubwo n'umubiri we ngo nabwo yitaye kubyo kuba uyu mugore mugabo yarogoshe favore agakuba ibyo ni yarabyitayeho. Uyu mugabo ngo yari yashyugumbwe ashaka inyana yayo wakiwaki ubunyine no kugusha umunara w'ibabere. Umva ko kandi uyu mugabo ngo yabonaga uyu mugore ari marayika yaba mu buryo agenda ngo ndetse n'ijwi rye ryiza cyane ngo kuko avuga neza bikaba akarusho nguyo akureba icyoroshye binajyana n'agatwenge abayisisasetsa bigatuma uba igishushungwe ugata ubwenge ukamukurikira. Uyu mugabo w'umutari bikimara kumubera bityo bari bagiye kwikiranura dore ko akiziritse ku muhoro birangira kawuciye siko kuri inshuro byagenze. Nyakugura uyu mugore yaje kurabukwa imwemwe uyu mucuruzi yari afite kunda ndetse no mu bituza byatumye agira amakenga yatangiye kumushimashima undi akigira hirya ari na kwa mubwira ya magambo abituma umukiriya akeka ko ibyo bicuruzwa ari pirate fotokopi y'ibyo atunze yigira inama yo guhamagara polisi mwibanga nuko ibagwa gitumo gutyo. Ucuruza bamusaba kwerekana ibicuruzwa afite niba byujuje ubuziranenge bamushyira ahagaragara baramwitaza bamuha rugari buri buri. Polisi yaje kugwa mu kano kuko yasanze ibicuruzwa bye ari magendu yuzuye karemano ari umuzunguzaji. Kugeza ubu polisi ntiratangaza andi makuru nyuma y'uko video y'uyu mucuruzi n'imitungo ye babishyize ku karubanda. Komeza ubane narwe ukora share ukande subscribe niba utarabikora kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose bishya kuri Top 22 Media. Mwakoze kubana natwe. Birwa Hakizimana Emmy Shalom.